Karasira Aimable. Idamange ryamubwiza ntwari y'u Rwanda, idamange ryamubwiza ntumwa ya rubanda, murekure idamange, libere idamange, idamange ryamubwiza ntwari y'u Rwanda, idamange ryamubwiza ntumwa ya rubanda, murekure idamange, libere idamange. Idamange imboneka rimwe, hashimwe Imana yakuduhaye, hashimwe ababyeyi bakureze, wavuze akari murore benshi twatinyaga kubera ubwoba twabitswemo. Idamange ryamubwiza ntwari y'u Rwanda, idamange ryamubwiza ntumwa ya rubanda, murekure idamange, libere idamange, idamange ryamubwiza ntwari y'u Rwanda, idamange ryamubwiza ntumwa ya rubanda, murekure idamange, libere idamange. Wigo mu mutungo, wigo mu muryango, urenga iby'amoko, uvugira rubanda, ukoresha Bibiliya, utwigisha ubumuntu. Idamange ryamubwiza ntwari y'u Rwanda, idamange ryamubwiza ntumwa ya rubanda, murekure idamange, libere idamange, idamange ryamubwiza ntwari y'u Rwanda, idamange ryamubwiza ntumwa ya rubanda, murekure idamange, libere idamange. Murekure idamange, aho kwica gitera n'iki kibimutera, ntacyo yavuze kitariho, ntacyo yavuze tutabona. Idamange ryamubwiza ntwari y'u Rwanda, idamange ryamubwiza. Urakoze Karasira Aimable, turagushimiye cyane ku ndirimbo yawe nziza wakoze, utazi ko nawe uzamusangamo agatsiko aho gufungura, aho gukora ibyo ugasaba, ahubwo ugahitamo kugucecekesha kagufunga nawe. Karasira rero na idamange mukomere, nta joro ridacya, nta joro ridacya. Uyu munsi nasubiyemo ikiganiro cya Karasira aho avuga ubuzima bwe. Burya hari n'igihe uzi ko nshaka kukubwira ko uyu munsi aribwo namenye neza umubare w'abantu kwa Karasira bishwe n'inkotanyi. Uzi ko ubundi numvaga ko ari papa we na mama we, ariko naje kumva ko ari bane: papa we, mama we, murumuna we wishwe n'igisasu cyavuye ku irebero akagwa mu rugo, na mushiki we. Abantu bane inkotanyi zatsinze mu rugo, zishe mu muryango wa Karasira. Yabivuze uyu munsi, nongeye nsubiramo ubuhamya bwe yatanze, ngira ngo bwa nyuma mbere y'uko bamwanzuranya bakajya kumukorera iyicarubozo muri ariya maprizo yabo. Noneho abo bantu bane nibo iriya leta idashaka ko avuga, nibo idashaka ko hari ikintu na kimwe abivugaho. Ni ibintu bibabaje kubyumva, urabyumva ukumva biteye agahinda.